Muraho neza nanone abakurikira ibiganiro byacu hano kuri channel y'Ikinyarwanda n'Umuco Nyarwanda, nongeye kubasuhuza mbifuriza intangiriro nziza z'umwaka. Ndabizi ko tukiri mu minsi yawo ya mbere, hamwe tuba tukireba ngo ibyo duteganya kuwukoramo ni ibihe, ese ibyo twari twariyemeje gukora mu bushize ibyo twabigezemo dute, tukisuzuma mbese. Mugire rero ibihe byiza by'intangiriro z'umwaka, kandi mbifurije kuzagera ku byo muteganya kuwukoramo byose ndetse na nyuma yaho. Ntimuzibagirwe rero kuzirikana n'ubundi umuco wacu, ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'amateka yacu. Ibyo byo tuzabibafashamo cyane, tubifatikanyemo nk'uko dusanzwe tubigenza. Uyu munsi rero tugiye kongera nanone tuganire ku ngingo ishishikaje cyane mu mateka, turaganira ku nsigamigani imwe uyu munsi. Nigeze kumva umuntu mukuru avuga ngo runaka yazize abaswere. Ese iyo nsigamigani waba uzi icyo isobanura n'aho ikomoka? Yaranshishikaje cyane iranantangaza, mbanza no kwibaza ngo ese koko iyi nsigamigani koko yabayeho, isobanura iki? Bibanza kunyisoba ariko nza kubimenyaho amakuru ndetse niyemeza kuzayageza no ku badukurikira kugira ngo nabo bayimenye. Ushobora kuzayumva ugasanga ntusobanukiwe n'aho ikomoka n'icyo isobanura nyine. Nibyo rero uyu munsi tugiye kuganiraho. Ese wigeze uyumvaho? Tumenyeshe muri comment mbere y'uko tuyisobanura kugira ngo twumve koko ko hari n'abandi baba bashishikariye nk'ibyo natwe dushishikariye, twungurane n'ibitekerezo. N'ubundi kwiga ngo ni ukwigana, kandi umuntu yigira ku bandi, tuba twungurana ibitekerezo. Iyi nsigamigani rero turaza kureba icyo isobanura. Ese iyo umuntu ayikoresheje, iyo umuntu avuze ngo runaka yazize abaswere, aba ashaka kuvuga iki? Tunasobanukirwe aho ikomoka, yakomotse hehe, ninde yakomotseho, ryari, byari byagenze bite? Tunamenye ngo abo bantu bitwa abaswere ni bantu ki, kubera iki bitwa batyo? Nibyo rero tugiye kureba muri iki kiganiro. Niba rero udukurikiye ari nk'ubwa mbere cyangwa se utarakora subscribe, ndagushishikariza kuyikora kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho buri uko tubikoze bidaciye kure, maze ugire uruhare mu gufatanya natwe kubaka u Rwanda rwiza, tuzirikana amateka yacu, tunonosora ururimi tuvuga ndetse n'umuco wacu tuwusigasira. Insigamigani ngo yazize abaswere yakomotse kuri Kiranga cya Shyagashya w'ahantu i Magu na Rugarika muri Gitarama, ubu ngubu ni muri Musambira, abantu bazi mu nce z'amajyepfo za Gitarama. Akaba yari nyine umuntu wo ku ngoma ya Mibambwe Gisanura, umwami w'u Rwanda, ahagana mu mwaka w'1600. Uwo nguwo rero Kiranga, wakwibaza uti ni gute iyo nsigamigani yamukomotseho, byamugendekeye bite? Kiranga rero yari afite mubyara we w'umukobwa akitwa Nyirandama. Ku bahita bajijinganya amasano, mubyara w'umuntu ni umwana wa nyirarume cyangwa se umwana wa nyirasenge. Ni ukuvuga ababyeyi banyu baba bavukana ariko ababyeyi badahuje igitsina, wenda ni musaza wa nyoko cyangwa se mushiki wa so. Icyo gihe abana be baba ari babyara bawe. Kiranga rero akagira mubyara we witwaga Nyirandama. Nyirandama yari mwene Mpungabo, Mpungabo akaba yari uwo mu bice bya ku Muremure wa Ngoma, naho ni muri izo nce n'ubundi za Gitarama, komini Ngoma ku bazi komini za kera. Niwe rero wari se wa Nyirandama, mubyara wa Kiranga. Akaba rero umukobwa w'uburanga, rwose wari ikirongore. Nuko rero aza kurongorwa n'umugabo witwaga Mugarura. Uwo Nyirandama nyine mubyara wa Kiranga yarongowe n'umugabo witwaga Mugarura. Mugarura uyu nguyu akaba yari uwo mu Batsobe mu moko ya Kinyarwanda, akaba yari umwiru mukuru ibwami, akaba n'umutware wa Gisanura. Urumva ko yari umugabo ukomeye. Nuko arongora Nyirandama, amutuza mu rugo rwe i Kinyambi. Urumva nk'umuntu w'umutware yari afite ingo nyinshi, afite ibikingi byinshi, ntabwo yari kubura aho atuza umugore. Cyane ko byari n'ibintu bisanzwe icyo gihe kuba umuntu yagira abagore barenze umwe, akabatuza mu ngo zitandukanye kubera ko yari umugabo ufite ubushobozi. Nuko amutuza rero mu rugo rwe rw'ikinyambi, aramukundwakaza cyane, amugira umutoni, aramutonesha. Nuko bukeye mubyara we Kiranga aza gusura Nyirandama. Muri urwo rugo nyine rwa Mugarura rw'Ikinyambi, baramwakira, bamwakirana yombi, bati: "Kaze neza, urisanga iwacu." Nuko arahatengamarira, amererwa neza, bamwitaho, bamwakirana yombi rwose, aratuza, aradamarara, aratimaza. Ikirenze kuri ibyo, na Mugarura nyirizina, nyir'urugo, aramukunda, aramwishimira cyane, amugira umutoni kuri we, ndetse biza no kurangira amushinze kuyobora urugo rwe rw'aho ngaho nyine Ikinyambi kwa Nyirandama, amugira umutware warwo. Nuko Kiranga arakomeza kurushaho kuba igiti cy'inganzamarumbo nyine mu rugo rwa Mugarura ndetse na mubyara we Nyirandama. Icyakora uko iminsi yagiye yiyongera, hashira igihe, burya ngo ababyara baranabyarana mu Kinyarwanda, iyo mvugo njya nyumva nubwo jyewe ntayishyigikira, ariko hari ababivuga. Rero Kiranga na Nyirandama batangira kujya bagirana ubucuti, bakajya bagirana imishyikirano irenze kuba umwe ari mubyara w'undi ndetse no kuba umwe aba mu rugo rw'undi. Batangira kujya bagirana imishyikirano irenze cyane cyane ko umugabo we Mugarura yagiraga ingo nyinshi, kandi urumva yari n'umwiru, yagiraga inshingano nyinshi ibwami, agakunda kuba yasuhutse, yagiye mu rugendo. Ubwo rero yabasiga mu rugo, bagasigara rwose bunze urunana, bishyikiranaho birenze ibikenewe. Abaturage rero bari bari aho ndetse n'abagaragu bo muri urwo rugo rwa Mugarura rw'Ikinyambi batangira kubinuganuga, batabishira amakenga, babijujuranga, bati: "Nyamara uyu mugore Nyirandama ndetse na mubyara we Kiranga tubona atari shyashya, tubona atari gusa, hari ikintu kibyihishe inyuma. Bashobora kuba hari uko bigenza, bashobora kuba hari umubano bafitanye ushobora guteza ikibazo databuja, ushobora guteza ikibazo umutware Mugarura." Nuko Mugarura barabimumenyesha, bamuregera nyine Kiranga, bati: "Uyu mugabo azagucyurira umugore niba ahubwo ataranabirangije." Ariko Mugarura, kubera ukuntu yakundaga Kiranga, yaramutonesheje, anakunda n'umugore we, ntiyabyumva, abyima amatwi, avunira ibiti mu matwi, abirenza ingohe, atereka: "Reka, ibyo ngibyo ni amagambo y'abantu. Wumvise amabwire ntiwakubaka, wumvise amabwire nta kintu wageraho." Nuko akomeza kubyihorera gutyo. Ariko uko bwije n'uko bukeye, abantu ntibashirwa, bakajya bakomeza kujyana ibirego kuri Mugarura, bati: Nyamara Kiranga n'umugore wawe Nyirandama tubona atari shyashya, ukwiye kubikurikiranira mu maguru mashya." Kera kabaye rero, ibirego bimaze kuba umurundo birega Kiranga na Nyirandama, Mugarura yiyemeza kubihagurukira, ati: "Nyamara burya ntawamenya, nta nduru ivugira ubusa ku musozi," dore ko n'umugani ngo ugana akariho. Ati: "Ibintu reka mbikurikirane, nirebere mu by'ukuri uko bimeze." Nuko ariko yigira inama yo gushyiraho ingenza, ni ukuvuga abantu bazajya babatata mu ibanga batabizi, kugira ngo bamunekere koko niba ibyo bamuregera Kiranga n'umugore we ari impamo, niba koko bajya basambana bakamuca inyuma. Nuko izo ngenza rero ziha inshingano z'ibanga zo kumutatira Nyirandama ndetse na mubyara we Kiranga. Nuko rero, nk'uko byari bisanzwe, Mugarura ajya mu nshingano ze, agakora n'inzinduko za kure, akorera noneho uruzinduko mu rugo rwe rw'i Kayenzi. Yari afite ingo nyinshi. Nuko yaragiye i Kayenzi, mu Nyirandama ndetse na Kiranga, nk'uko bari basanzwe babigenza, barasabana, bahuza urugwiro rwose mu buriri bwa Mugarura, ntacyo bishisha. Ariko noneho za ngenza zabagenze runono, zabubikiriye, zigenda zibatata, zibaneka, kugira ngo noneho zibafatire mu cyuho, zibafatane igihanga, maze zemeze Mugarura ko koko ko abo bantu bajya basambana bakamuca inyuma. Nuko bari aho ngaho nyine muri ubwo buriri rwose, bameranye neza, nta kibazo, bisanzuye, bagiye kubona babona za ngenza zibaguye gitumo, zibaguye hejuru. Nuko Kiranga arashikuka cyane, biramutungura cyane, mbese biramurenga. Nuko bashatse kumufata, abadukanya icumu, aritera umwe muri izo ngenza, amutsinda aho ngaho, aba aramwishe, intumbi iragarama. Nuko amaze kumwica nyine, agira ubwoba, ubwoba buramutaha, ahita acika ako kanya igitaraganya, acikira iwe Imagu, hamwe nyine Imagu na Rugarika, hariya muri Musambira, niho yahise acikira. Nuko agezeyo ateranya abantu b'iwabo bo mu muryango ndetse n'ubwoko bwose bw'Abega. Ati rero rwose babwize ukuri bavandimwe, nishe mu Batsobe, kuko uwo w'ingenza yari yishe yari mwene wabo wa Mugarura, nawe yari Umutsobe. Ati dore nishe kwa Mugarura mu Batsobe, ibyo ari byose ntibizagenda neza, bazihorera. Nimuze rero twiyegeranye kugira ngo turinde inzigo, kuko yari amaze kurema inzigo. Ati nimuze duhuze amaboko turinde inzigo, nibaza kudutera ngo bihorere tuzihagarareho, batadutsemba tugashirira ku icumu. Nuko bajya inama bati nibyo, nta kundi byagenda, tugomba kwihagararaho. Ayo makuru rero y'uko ingenza ye yishwe yageze kuri Mugarura aho yari ari mu rugo rwe i Kayenzi. Nuko nawe aza igitaraganya, aza guhamba iyo ntumbi, nuko barashyingura. Gusa ababazwa bikomeye n'icyo kintu cyari cyabaye. Nuko niko kwegeranya Abatsobe bene wabo nawe, ati nimuze tujye gutera Abega b'Imagu kwa Kiranga twihorere, kuko banyiciye umuvandimwe w'Umutsobe, byongeye nari nasizeho w'ingenza kugira ngo ancungire urugo, none amugaritse mu rugo iwanjye. Aka gasuzuguro kaba ari nko gukora intare mu jisho, nimuze tujye kwihorera. Icyakora uwo mugambi barawuzuza koko, bati niko bigomba kugenda. Ariko Umutsobe umwe muri bo yigira inama, abaha igitekerezo cy'ubugabo no kureba kure, ati bariya Bega bashyira hamwe kandi n'abihanduza cumu, nitubatera ngo tugiye kwihorera bashobora kuzatumara, hagapfa benshi muri twe ngo turahorera umwe wapfuye. Ati ahubwo icyiza ni uko twajya kubarega ibwami kwa Gisanura, akaba ariwe ukiranura iby'urwo rubanza. Bumva iyo nama niyo, kuko kujya kwihorera byari kugorana, ndetse abenshi bakaba banabipfiramo. Nuko bigira inama yo kujya kubisobanuza ibwami. Nuko Mugarura arabayobora, abagenda imbere, bajya kwa Gisanura, bati umwami agomba kudusobanurira, kudukiranura muri iki kibazo, akaturenganura. Mugarura ageze ibwami ati nyagasani, nakiriye umwega witwa Kiranga iwanjye, ndamutonesha, mugira yewe n'umutware w'urugo rwanjye, muha byose waha umuntu, ariko we ntiyashirwa, arenzaho no gucyura umugore wanjye mubyara we, yigarurira urugo rwanjye. Byongeye noneho bihumira ku murari ubwo yagarikaga intumbi ya murumuna wanjye w'Umutsobe nari nasizeho nk'ingenza ngo azancungire urugo. Ndagira ngo utumire Abega ubambarize icyo bampoye, udukiranure. Nuko Gisanura atumira Abega b'Imagu aho ngaho nyine kwa Kiranga, baraza bateranira ibwami, maze urubanza ruranzika ruratangira. Nuko babaza Mugarura amaze gusobanura ikibazo cye nyine nk'uko nabivuze haruguru, avuga uko byagenze, ukuntu yamwakiriye ariko bikarangira amucyuriye umugore ndetse akanamwicira umuvandimwe. Bamubaza ibimenyetso, abagabo bahamya ibyo ngibyo, arababura, arya indimi, mbese abura icyo asubiza, arumirwa. Bahamagara ndetse na Kiranga bati isobanure ku byo Mugarura akurega, ese koko umugore we waramucyuye ndetse wica n'uwo Mutsobe? Ati ibyo ngibyo byose nta na kimwe cy'ukuri kirimo. Njyewe uwo muntu apfa nari naratashye, naragiye iwanjye Imagu gukiranura urubanza, nari naranasezeye kuri Mugarura abizi ko nagiye. None se uwo muntu nari kumwica nte kandi ntahari? Kubera ko rero za ngenza Mugarura yarasizeho zari nke kandi mu ibanga, n'ubundi yamwishe nta wundi muntu uhari, nta n'induru yavuze, ntibyamenyekana. Abari aho bose rero barabyemera bati koko Kiranga yari yaragiye iwe Imagu, ntabwo rero yaba yaramwishe adahari. Bigiye no guhuhuka batumiraho Nyirandama Mukamugarura ubwe, bati ese koko ntabwo ubwo uwo Mutsobe yicwaga Kiranga yari ari iwanyu? Undi ati reka reka, yari amaze amezi 2 yose yaragiye iwe, yaranasezeye, ntabwo rero bamwica yari ahari. Bati ese noneho niba atari wowe wamwishe, urumva yaba yarishwe nande nkawe yapfiriye mu rugo rwanyu uhari? Ati sinzi uwamwishe, twabyutse mu gitondo dusanga intumbi igaramye aho ngaho, sinzi ngo yishwe nande, sinzi uko yapfuye. Nuko ibihamya rero bikomeje kubura, birangira Mugarura nta bimenyetso afite, nta n'abagabo bemeza ibyo avuga ko koko uwo muntu yaba yarishwe na Kiranga. Nuko abatwara bari bari aho batangira kongorera umwami bati aho bigeze rero Ca inzigo birangire, mbese kemura urubanza wanzure ko uwo Mutsobe atishwe n'umwega Kiranga, birangire, urubanza rurangirire aho ngaho, kuko nta bimenyetso dufite. Ariko ubwo bari bakirimo bavuga ibyo ngibyo, haza undi mwega ku ruhande yihugikana Gisanura, arambwira ati: "Nyagasani mwami, rwose ndumva uwo muntu atarishwe n'abega, ahubwo yishwe n'abaswere, nimubyihorere, ubwo ntabwo tuzi uwamwishe." Aho yashakaga kuvuga nyine abasambane basambanyaga uwo mugore Nyirandama ubwo umugabo we yari yaragiye. Ubwo wenda ni umwe mu basambane be wamwishe, ntiyamenyekana, ntabwo ari twebwe abega, ca inzigo birangire. Nuko rubanda bumvishe iryo jambo akoresheje ngo abaswere, baraseka cyane, mbese barakwenkwenuka, bihinduka inkuru, ahubwo byari urubanza bihinduka inkuru no guseka no kujujura. N'umwami ubwe Mibambwe Gisanura biramusetsa cyane, biramutangaza. Nuko bose bati: "Koko uyu muntu wasanga yarishwe n'abaswere." Birangirira aho ngaho. Nuko umwami, kubera kubura ibimenyetso, aca inzigo, yanzura ko uwo muntu nyine atishwe na Kiranga, birangirira aho ngaho. Ni aho ngaho rero iyo mvugo yakomotse ngo umuntu yazize abaswere, bashobora kuvuga ko yapfuye, ariko bakaba batazi ngo yishwe nande cyangwa se yapfuye ate, bakabyanzura gutyo bikomotse kuri uwo nyine Kiranga cya Sagashya wo w'i Magu na Rugarika, ahasaga mu mwaka w'1600. Nuko ni aho ngaho rero byavuye, n'icyo bisobanura ni icyo ngicyo. Ndizera ko abadukurikira mwabashije kubisobanukirwa. Kuva ubwo rero twatangiye twibaza ngo ese abantu bitwa abaswere ni bande? Abitwa rero gutyo ni abo mu bwoko bw'abega bakomoka kuri Kiranga, kuko kuva ubwo bahise babita abaswere, bakajya bavuga bati: "Uyu nguyu ni umuswere," bivuga ngo akomoka kwa Kiranga w'umwega, bikomotse nyine kuri iyo nzigo nuko yakemuwe n'umwami Mibambwe Gisanura mu mwaka w'1900, mu mwaka w'1600. Byarangiye rero bityo. Ni aho ngaho rero abo bantu bakomoka, ni ubwoko, ni inzu, umuryango wo mu bwoko bw'abega bitwa abaswere bakomoka kuri Kiranga, kubera ayo mateka yabaye. Mwakoze cyane rero kudukurikira, nizere ko noneho mubisobanukiwe, n'ubutaha nugira aho ubyumva uzamenya icyo bivuze. Mwari kumwe rero nanjye Ntirumara Intwari, nkunda amahoro nk'uko bisanzwe. Mukomeze kugira amahoro y'Imana kandi mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu. Nugira ikibazo cyangwa ikindi gitekerezo waduha, utwandikire muri comment kugira ngo tuzabisobanure cyangwa se tubigarukeho mu biganiro by'ubutaha. Mukomeze rero kugira ibihe byiza, naho ubutaha.